Niba neza se n'amafaranga. Wajya munywa bike. Bike se bitera furi? Bike nta gakoni kajyamo. Ariko Kandi iyo unyweye kandi ubu nta n'ubwo Kandi iyo ukuraho ibiryo. Wapi, iyo wasomye kamwe nibwo uba wumva wafatiraho. Dore jyana uwo nguwo, ni jyana uwo ni hajya. Bafite saa 10, saa 10 n'abantu bagiye mu Rutsiro. Kuvuga ati kamfate byibuze n'ibiryo. Ahubwo ntago nese hari ubwo azwi muri Nyabugogo ngo yavuye i Muhanga. Ubwo wasanga rero ubwo wasanga babimushyizemo, watuzagenda ugwa i Kigali, ati niho haba n'abandi basazi. Abasazi bose baza Nyabugogo. Ii, wasanga buriya babimushyizemo bakavuga ati birakuruhurikiriza muri gare ya Nyabugogo, wasanga nta n'ikintu yanyoye. Kandi yari ari muzima, yari ari kwigenza. Kandi neza urumva yaje mu modoka atari kwigenza. Ibyo ngibyo yabibaye nyuma yamaze kumva. Abantu urumva polisi yaragowe ubu ngubu niba igomba kuhamuvana ikamutera igishinge kimusinziriza, ikajyana ikayimucumbikiye ku murenge, yazagarura ubwenge bakabona kumubaza ibibazo, bakabona kumuhata ibibazo bamubwira ati byagenze bite. Urabona ko ari kurwana no kwihanagura, urabona ko asanzwe amenyereye nibura agasuku, byamucanze, ari kurwana no kuhava bikanga, akarwana no kwihanagura imyanda bikanga. Buriya bamubwiye ati birakurangiriza Nyabugogo, genda ujye iyo ngiyo. Ni ibibazo bya Kigali kabisa, ni danger. Kanyasese yararya.